Gisorori comedy. Subscribe kuri channel yacu yitwa Gisorori comedy. ariko nta nubwo arimuka mwana ntabwo bajya bimuka yakimuka sakajyayo ko yahiye nawe yarahiye ariko agatanda ndashonje we natabare ko nawe ziko hari ibiryo wiziritera ngako bavuga ngo kiranya sara hari we arahari iyo byaba biryo wiziritse shako birashaka amafi kumera muvandi muraho nyembuka nawe ra abavandimwe ni ikibazo uje kurya hano sasha mbona nagusura ahubwo avuga ngo karibu tubwire karibu nakwakira icara hariya aho yewe kadinganiye n'ameza yego nibyo atakuringana nawe mumeze ute rero ahubwo mumeze ute amakuru ya madamu wawe sagasa umutima wenda kumvamo neza gute wabona ukuvuyemo nabibona rero urabona ko umutima wagateka naragushatse we umushahara arwaye wese wari urwaye umutima waje gukira umugore agukubita utwo nuduki ufite byose cyangwa egera hino mbanze utwo nuduki ndabona mwaye mumeze neza rero komera cyane amakuru nudukira ari meza ntacyo bitwaye kabisa yewe nawe mwe musanze nguze utuntu two koza amara kugira ngo se ngiye nkunda n'ibintu by'ibira yewe uyinkora w'inkoma ntabwo mbikunda neza tutagira icyuho reka nicaye ntihari bimeze gutya numva none ubu tuziranye n'abantu iminsi myinshi hindukira se tuganisha we naje kugusura nta nubwo wemera ko muganira ra baje kugusura yewe amatwi ari kubumba hindukira amatwi ari kubumba bashapati we tuganira n'amatwi rero turi kuganira nawe twashaka kuganira n'amatwi twari kugutelefone ngemeze nabi igiti kibukatagura ibinja ziri kurwana mu nanjye rero abana bari kuruka umuhondo Tomson ese wa muntu we twahacaga ngo tugusuhuze reka none nanasinziriye sinzi ikintu kinkanga kandi sinkagusuhuze bose mwaye mugiye he mwamuje kurya hano uzi ibintu twariye sha twariye inkoko ubwo wawe ni ubusore n'ibiri neto hajyaga byagambuye isazi cyangwa bigenze gute ariko nise kumwe n'abikina bite mu kanwa ntabwo nta kintu cyane babishyize rero nubura akantu ko gukinga mu nda barabunyirije sinshobora no kuburara wimura wambwakaze umugabo bw'icyo gihe ubu biryo nibyo byatumye ugarama hano yego ko mana yanjye naza kandi ati imirimo
wagarabye nk'umutimba wapfuye. Ubwakazi ndayiritura. Ibyo bitansaza se umuntu aba atariye. Ubwo buno bwawe bwatumbishije se nuko warishe. Subscribe for more to our channel.